Mama agira ubwoba. Dore isura nk'iya babu, nta kuntu wayibona ngo ntugire ubwoba. मैं उसे space Mama, cya cyogajuru cyaje yari akirimo. से बचाकर लाया। Naramutabaye mu ishyamba. Kubera icyo gihe twabanaga, ni umwana mwiza. पागल हो गया। Umwana mwiza warasaze. ये एक Ntabwo yagumanuka. Njye guhamagara polisi, kampamagare polisi. Dore mama ngo agiye guhamagara polisi. Nta nubwo ari kubona ko umwana we yakize, yabaye umuntu muzima. माँ, जिसने पर इतना बड़ा एहसान किया, उसे तो Mama. एहसान? कैसा एहसान? मुझे देखो माँ, मुझे देखो, मेरी बात। Yaje hakuno. चाहती हूँ ना मैं कुछ सुनना। Nta kintu nshaka kumva, nta nicyo nshaka kubona. Hari telefone yamuhamagaye. Mrs Bera. Uyu ni padiri w'ikigo Rodirigezi. ये या Mada, wakoze ibiki? Rohit ko yahindutse? School उसकी knowledge. Ishuri ryose ryumiwe. Ubwenge afite ni ntagereranywa, wagira ngo ni Rocky wamuzukiyemo. Mama arikanga kureba umwana we nta na rinete yambaye. Twahisemo guhita tumwimura tukamushyira mu wa gatandatu, ubwo ni mu wa 10 wahita arangiza. Ese uri kunyumva? Mama yikanzemo. Mama. किसका phone? N'ikibazo ki? Principal का। Uyu ni diregiteri w'ikigo umpamagaye. जी वो Ngo bagiye guhita bakwimura bakujyane mu wa 10. Bamukuye mu wa kangahe? Mu wa gatatu primaire. इसलिए कि 10वीं के आगे उनके पास class ही नहीं। Nuko ari ryo shuri rya nyuma bafite ku kigo cyabo, ubundi bakanjyanye no hejuru harenze. Uyu ni mama, yahise atwika. कैसे? Mwana wa.